yewe uburaya buranyinjiriza buryo rero gikumbwira ngo mve mu buraya ntago bishoboka bakingira abana buri mwana wose uvutse bamukubita inkingo nk'icumi kubera iki aba bantu bashaka gukora 336 batabanje ngo barebe byibuze muri ziriya nkingo ko ari z'abantu batakeka kuki muri corona ariho bagomba kubanza gushakira kwinjiza muri ya mubare umuntu wese ushaka indamu muri iyi minsi araza gukoresha ko covid iri mu marabara Imana yarakara abavandi ikanica nongeye kubashimira abakunzi ba Ukwezi TV nshima mwese mudukurikiye muri hirya no hino mu gihugu mu bice bitandukanye abadukurikiye bari muri Afrika mu bihugu bitandukanye duturanye abari Burayi muri Aziya muri Amerika n'andi hose ku isi nshima mu buryo mu bitekerezo bituma turushaho kuba amakuru agira ikintu abungura agira ikintu yubaka ku muryango nyarwanda uyu munsi turi kumwe n'umuvuga butumwa araza kutwibwira nagaru bwa mbere ngeze ku Ukwezi TV ariko mbere yuko wenda natwibwira ingingo ushaka tuganiraho muri iyi minsi ni imyitwarire cyangwa se uburyo abantu bamwe nabo bagenda batwara ibintu by'ivuga butumwa muri iyi minsi cyane cyane bagendeye ku bihe turimo bya covid ni umwaka bigaragaza ko tugeze mu minsi y'imperuka icyorezo cya coronavirus ni ikigaragaza yuko turi mu myaka ya nyuma irangiza isi n'ibindi byinshi bitandukanye ese umuvuga butumwa abasha guhuza gute ibyo abantu bavuga ndetse n'ibiba byabaye ese koko ibiba byabaye koko ibyo abantu bavuga baba barabihanuye koko ngira ngo muri makeya utwibwire uhita unakomeza kwiyongera. Nitwa Pastor Placide ndi umugabo wubatse ufite abana batatu kuko ukwezi gutangaza kwibaruka umwana urumva rero babiri ndababara barahari ku wa gatatu no ndamubara so bwa mbere ngeze hano kwezi ngira ngo n'ubwa kabiri ariko so bwa nyuma umbaje ikibazo cyiza nanjye maze iminsi nibazaho impamvu abantu benshi bakomeza guhanura cyane bahanura covid cyane muri iyi minsi kandi batarayihanuye mu kwa gatanu kwa 2019 abantu bakomeje gutangaza ibintu byinshi buri noneho ngiye mfite ikibazo gikomeye ko buri ahantu hose mfunguye avuga ngo umva iki Imana none itubwiye noneho karabaye noneho dore uwo noneho Imana itumenyereye Imana nkibaza ubwo nyine bambaje ikibazo nanjye reka maze nkubwire ibyo nibaza Imana ko ndebiri kutwungikanya abakozi bayo muri corona bavuga ibyo tubona kuki batatubwiye ibyo twari tutabonye kuki batabitubwiye 2019 mu kwa gatatu kuki bitangiye 2020 noneho umwaka kuvuga ngo 2021 noneho ngo murapfuye murashize karabaye ukumva rero kuri gihe rero mbihuje uko mbibona cyangwa se nkuko Imana yabimbwiye muri 2021 muri ve twarasenziye n'umuryango wanjye Imana yatubwira ngo uyu mwaka wa 2021 mu witongere kuko uzabamo ikintu bita ibihuha byinshi nagize ngo nabifashe nk'ibisanzwe kuko Imana isanzwe ivuga ibintu bimwe na bimwe tukabisiga aho twigendera ariko byibuze nyuma y'iminsi 3 nibwo nese numva amatangazo atubwira yuko urukingo rugiye kuzazamo 336 atubwira yuko abantu bagiye kuzapfa byikubye atubwira ko ibyorezo noneho bigiye kuzaza hakikubakaza n'ibindi ngo ubu ngubu kabana nge rero mu by'ukuri igisubizo cyane ndi bugusubize kuri ibyo ngibyo ntago mbyemera impamvu ntabyemeye nuko iyo nsenga yambwiye yuko ibyinshi bizaba ari ibihuha niba bizaba ari ibihuha rero ariko reka nibaza wenda tutarajya kuri navuka kuva maze imyaka 33 mvutse bakingira abana buri mwana wose uvutse bamukubita inkingo nk'icumi kubera iki aba bantu bashaka gukora 336 batabanje ngo barebe byibuze muri ziriya nkingo ko ari z'abantu batakeka kuki muri corona ariho bagomba kubanza gushakira kwinjiza muri ya mubare ko ntekereza ko umwana uramutse umufatiranye byibuze agifite amezi cyangwa se uruharyi rwa mbere barukingira ryari ngira ngo ni mu byumweru nibwo wamushobora kumufatisha neza ukamuhindura wa satani kuruta gukingira umuntu mukuru sebyo nabo mu by'ukuri ibiri ivuga butumwa ni ivuga butumwa ryo gutwika ibintu abantu bita gutwika urabizi hari bivuga butumwa ry'abantu bari gutwika cyane ngewe nibanza muri umuntu hano iyi corona akayihanura neza akayihanura muri 2019 mu mezi mbere kigaragara mu Bushinwa niwe muntu nzemera ejo bundi nari ndimo
nigisha ahantu abantu tujya duterana online ndimo senga kuko tuba turi busenge nimugoroba numva ijwi rirambwiye ngo uze kubwira abantu ngo bashire ubwoba imparya jambo riva ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni byiza ntago ari bibi erega naho wenda reka tunavuga yuko wenda ibihano Imana irahana cyangwa se ishobora gukebura umuntu ikamugarura umugambi wayo ntago ari kugira ngo bagire ubwoba umugambi ni wo kugira ngo abantu bagaruke kandi Imana yigaruza abantu neza twese twarakijijwe turi abanyabyaha ariko uburyo Imana yadufashe ntabwo yigeze dufatira ku gakanu yarakubwiye ati mwana wanjye ngwino nkwereke ni iki mfite utigeze utunga wowe urumva ibintu bitandukanye iri vuga butumwa rero riho ubu muri iyi minsi fata iminsi 3 usenge udapfa utagira gute n'ubundi abantu bazakomeza bapfe kuva isi yarimo kugeza uyu munsi se n'iryari abantu badapfa hanyuma naheraho nibaza ngo ese kuba ibyo bintu bihari ibyo bihuha birahari kandi birakomeza kwiyongera ntabwo nubwo tubibona tunabivuga ariko ntibigiye guhagarara ntabwo bizahagarara noneho tukabareba noneho hari abantu benshi hari abahanga bavuga yuko ikinyoma gisakara cyane cyangwa se vuba kurusha ukuri ibyo bintu ingaruka zabyo cyangwa se guhangana nabyo tuzakora iki twumva twakora iki ku bwawe icyambere abakozi b'Imana bavuga ko ari abukuri impamvu ngo bavuga ko nuko tutapfa kubamenya kuri ubu ngubu erega hari ikintu kimwe umuntu wese ushaka indamu muri iyi minsi araza gukoresha ko covid iri mu marabara kandi akabereka ko kumutega amatwi ari urize kubaha iki umuti kuko buri muntu wese wagaragaje ikibazo agaragaza ko ashobora no kubona umuti uburyo bwiza bwo guhangana n'aba bantu reka tubwire abadukurikiye bwa mbere ni ukutabyumva ariko si ubundi reka mubaze hari umuntu n'umwe utazi yuko icyaha ari kibi abantu bagomba guhinduka ntabwo ari ngombwa yuko umuntu ahinduka kuko turi mu gihe cya korona ubundi se nirangira muzasubira ni ukuvuga ngo aba bantu babwirwa ngo covid iraje ngo mwihane nimugire gute niramuka irangiye bazongera bisubirire hariya kuko bagendera ku gutinya baragendera ku gutinya ntago ari urukundo kandi ijambo ry'Imana tuvuga ko Imana dukuruzi neza yayo kuko Imana ikiranga ni neza hanyuma hari ingingo nshaka tuza tuganiraho inajyanye n'ibyo ngibyo yego n'ubusanzwe hari inyigisho z'abavuga mu butumwa bumwe na bamwe hari nge nko ku kintu bita umujinya w'Imana hari abantu bemera ko ubaho koko hano bavuga bati Imana igira urukundo Imana igira imbabazi ibyo umujinya n'uwa Satani uburakari n'ubwa Satani wowe nka Pastor Placide ubyumva gute Imana irarakara bavandi ikanica Imana irarakara ikanica musome Bibiliya ibyo ngibyo byose batagira kwivugisha ntabwo nzi Bibiliya cyane mu mutwe ariko nzi ko muri Bibiliya bavuga yuko Imana ari inyembabazi ari inyarukundo yego ntabwo ugiye kuko umuntu ugira umuntu kandi noneho uvuga yuko ngo imbabazi zayo zihoraho iteka umuntu ukugirira imbabazi iteka niyo umukoreye ikibi abona ko ari ikibazo ariko wahemutse ariko nakubabariye ntabwo burakari no guhita yica ntabwo numva cyane ko ari mu biranga Imana Abisirayeli barimo bava muri Egiputa baciye ku bantu babitaga n'abaki apotre abantu bateza Abisirayeli bakagenda babarangaza abemereki Imana igambira ko izabarimbura bari abantu bayo kuko bagiye batega imitego abana b'Imana uri kumva irangije ituma umuntu bita Sawuli kubarimbura arangije aragenda kugira ngo agenda arimbura abantu ba fake cyangwa se babantu ngo barinazi niko Bibiliya bita babantu nyine basanzwe n'ubundi nta kintu bamaze mu gihugu baraho ngaho ngo akiza Agagi umwami wabo ngo arangije azana n'inka z'ibiduhagire ngo agaze kuzitabira n'abagore ngo beza abo bose ngarabihorera bazana ariko icyo ngambiriye aho ngaho ni ukuvuga yuko Imana yabarimbuye Imana yarimbuye Sodoma na Gomora kubera ibyaha byabo iyo Imana ifata umwanzuro ubundi umuntu Imana irimbura n'umuntu wo waramaze kuba akahebwe sibyo nge shobora kuba mu cyaha n'urugero
ariko icyaha nkaba kintwaza igitugu. Habaho ibyaha twe duhitamo gukora tubibyaza inyungu, hakabaho n'ibyaha dukora bitwaza igitugu. Sinzi niba ubyumva. Yego. Umuntu ashobora kuvuga ati jyewe uburaya buranyinjiriza, bityo rero jye kumbwira ngo mve mu buraya ntabwo bishoboka. Akanagutuka akubwira ati uri ikigoryi, niyo mana yawe gihane ndayizi, ariko ngiye cyo ushaka ndashaka ikintu kukibyaza umusaruro. Ukabona gihagazeho n'ubugome bwe, cyangwa se umuntu akaba umugome akavuga ngo ubugome bwanjye bumpa igitinyiro abantu bakanyubaha. Sibyo? Uwo muntu ugasanga yarananiranye. Hanyuma rero iby'imbabazi, Imana ikugirira imbabazi igendeye ku mutima wowe ufite. Sibyo? Ushobora kuba mu by'ukuri uri gukora ibintu udafitiye amakuru yuzuye. Urikumva? Ikuyobora ya nzira iyo ufite umutima muzima uragaruka. Hanyuma rero ibyo kuvuga ngo wenda Imana ni nyempuhwe ngo ntabwo yarimbura abantu, Imana izabarimbura. Njye nicyo kintu nagusubiza. Buri muntu wese Imana yavuze yashyizeho inzira tugomba kunyuramo, sibyo? Iravuga ngo dore inzira ebyiri. Imwe niyo kujya mu bugingo, indi niyo kurimbuka. Ntabwo ari Imana irimbura abantu rero ko nabyita, ni umuntu ubwe wirimbura. None se tuvuga ko leta ifunga abantu? Abantu bafungwa n'itegeko no guhitamo kwabo. Iyo umuntu yishe undi bakamufunga aba yifunze. Niwe wifunga, ntabwo ari leta ibigufunze. N'Imana nta muntu riba yishe mu by'ukuri ko tubireba. Umuntu ubwe niwe wifatira umwanzuro wo kurimbuka. Ntabwo ari Imana irimbura. Kuko hari abo yagiye ikiza, hari n'abo yagiye irimbura. Kandi ntabwo yifatira, reka dukoreshe rya jambo ngo kwawe ujyumura. Oya, irareba ikabona wowe rwose nkurikije ibyo wahisemo, mu guhitamo ko naguhaye, ndetse nakongeye n'umwuka w'Imana wanjye kubamo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo reka tureme umuntu ase natwe, sibyo? Ngo babe abatware. Gusa n'Imana rero ufite guhitamo. None aha umuntu aje akareba Pastor Placide akamubwira ngo ibi bihe ko bikomeye, ko biruhije, ko binduhije, ko mbona kubyitwaramo ko nitwara bigoye. Pastor Nkoriki nk'umuntu ukugishije inama, wenda n'umuntu ubereye umushumba cyangwa se n'ukugishije inama nk'umupasiteri, wamugiriye inama yamubwira ngo akora iki? Uwo nababereye umushumba we tuba dufite uko tubanye, tuba dufite ibyo nakwigishije, tuba dufite ukuntu uzi Imana, sibyo? Nakubwira ngo guma kuri cya kindi wamenye, sibyo? Hari umugani bajya baca mu Kinyarwanda abantu bihagane ntawe ntutse ngo abahigi benshi bayobya imbwa, sibyo? Wakurikiye umuntu umwe wakwigishije kuva na kera utarigeza kwiyobya, wumva ko hari icyo yakwigishije cyakugezeho, cyagize aho kikugeza, ukagumana nawe, sibyo? Akaba ari uwo ukomeza gukurikira. Hanyuma rero mbwiye ngo nitware gute mu bihe nk'ibi ngibi, nakubwira ngo senga, sibyo? Utegereze wumve icyo Imana ivugana nawe. Nujya urabona hari umuntu ushyira ahangaha kumva ibi, yagiza kumva ibi ngibi, kumva ibi bikamucanga, amara kumucanga mu mutwe, amara kwivangavanga akabura nawe icyo afata n'icyane. Abantu ntibatuze. Cyakora abantu basome Bibiliya, sibyo? Ibyo kuvuga ngo haje umuhanuzi ibi ngibi gavuga, erega abantu bajya bayipostinga nkabibona ngo noneho ko karabaye. Ngiye iyo minsi 3 bavuze ngo gusenga ntawe nigeze senga rwose. Kubeshye se? Kuko niba Imana yambwiye ngo ni igihuha nyine. Nk'ubwo ubivuze gutyo ushobora gusanga uvuze ngo umuntu wamenye mbere wenda waguhuguye cyangwa se wakwigishije ugumane n'uwo, nyamara no gukura cyangwa se no kwaguka mu buryo wenda bw'umwuka, kushaka abandi bavuga butumwa nabyo ari ngombwa. Ntihaba hari wenda kumubwira ngo uzirengagize wenda, sinzi. Uko ushaka kuvuga ko wenda yaba yaraburiye ukuraho yarabagamira akaba agiye kukubonera hanze. Yego. Ntabwo giye ariko ntabwo mbyumva. Ega reka nkwereke. Sinzi wenda tuganire ku by'agakiza, Imana nireshya umuntu mu gakiza, sibyo? Niyitanga agakiza. Niba ko kuzi neza ko wakijijwe utakiri kuryagaryaga, sibyo? Ibyo wakiriye mbere nibyo ukeneye gukuza. Naho guhora umeze nk'umwana uri umutangizi, iteka ryose ukaba umeze nk'umutangizi, agakiza kawe kaba nta hantu gashinze. Yesu yaravuze ngo umuntu wumva ayo magambo ngo ntayakomeze, ngo ameze nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku mucanga, sibyo? Ngo imiraba iraza n'ibiyaga iraza ngo yikubitaho ngo kugwa kwa ya nzu kuba kunini. Ngo ariko ngo umuntu wumva ayo magambo yanjye akayakomeza, ngo ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Ikibazo ni wubatse, sibyo? Niba buri muntu wese ari kuza kubwira ngo Imana imbwiye gutyo ukabyumva,
ubu se ngiye nkubwiye ngo Imana imbwiye gutyo wabirwa n'iki byo nkubwira atabyo cyane. Erega ikibazo ni bumve, rega ahantu ugomba kumenyera ni igihe umuntu aje mu gihe cya corona agahanura corona, niho hantu hari ikibazo. Sibyo? Ngewe ndashaka kubona umuntu byibura wayivuze mbere y'uko iba akavuga ati ntimuzi bya bindi nababwiye ko byasohoye. Byibuze aho ngaho nabagiye no gutubura ku bushake bwiwe birabifite ishingiro kuko hari ibyo yavuze byasohoye. Abantu benshi barimo baraza ubu ngubu nta nubwo tubazi. Sibyo? Uri kumva? Noneho igituma bumvwa cyane abantu muri bo bagira ikintu cy'ubwoba mu buzima bw'umuntu, tuvuge barashe isasu rimwe hano muri aka gace ashobora guhunga abantu 1000. Si isasu rimwe rishobora kuba ryafashe umuntu cyangwa ntawe ryafashe, ariko isasu rimwe kuko ritera ubwoba, kuko abantu batinya gupfa barahunga. Nta numenya ngo rivugiye iburyo cyangwa rivugiye ibumoso ngo amenye ahunga agira aho yerekeye. Urumva abantu bo umuntu bitendekaho abereka yuko ibyo rega dore ka nkwereka ikibazo dufite muri iyi minsi. Nk'ubu ushobora kukubwira gutya, abantu bajya gutubura bajya gusa n'abantu b'abanyakuri. Hari ibintu abantu badizayinize muri iyi si ngo umunyakuri ni umuntu umeze atya, usanga ari umuntu wambara kositimu ikamukwiye. Sibyo? Hari umugabo kabisa wubakitse kwa kundi cyangwa se afite ukuntu yidizayinize nk'umuntu w'Imana. Rega dore ikibazo dufite muri iyi minsi, dufite abantu bashyizeho ngo umuntu w'Imana agomba kuba ameze atya. Sibyo? Ku buryo abo bantu nibo bari kugwa inyuma. Ntabwo bashaka ukuri, ahubwo barashaka uwo guturutsemo. Urumva hari ikibazo kiri? Genda bizirega abarokore nibo bazizira. Sibyo? Urugero genda guha nk'urugero, ushobora kuza nk'uko nambaye ipantaro imeze gutya ukamubwira uti Imana irandemye akanga kubyemera. Kandi ikindi cya kabiri, menya ko mu gihe cy'amakuba amakuba ntareba bose. Sibyo? Hari abo Imana ibwira guhinduka, hari n'abo Imana ibwira gukomera, n'abo Imana itabara. Uko bwije n'uko bukeye, hari abo Imana ibwira guhinduka. Ndetse twese dukeneye guhinduka. Ntabwo twese dukeneye guhinduka. Hari abakeneye gukomezwa. Ndetse nikomeza twumva amakuru avuga ngo karabaye iragenda ikajya mu mutwe w'abantu abagombaga gushakisha imibereho babihagaritse. Sibyo? N'abo Imana igomba gutabara, kuko iyo Imana ivuga yuko abantu bagomba guhinduka hari n'ibindi bintu ikora. Hari umuntu umwe twigeze kuganira arambwira ati abapasiteri hari ikintu bahuriyeho, bamwe mu bapasiteri, reka mvuge bamwe kuri buri ruhande, hari ikintu bamwe mu bapasiteri bahuriyeho na bamwe mu bapfumu, hari undi kuvuga muri rusange cy'iterabwoba. Ati umupasiteri akubwira ikintu wakwiye kuba wumva gifite n'ishingiro, akakibwira umva gutera ubwoba, wumva gukankamira agahindura n'ijwi asanzwe avuga ngo turi kuganira. Ntabwo ndakumva ubwiriza, ukaba ushaka gusanga Placide yari kubwiriza utontoma, ukavuga uri mukanga uri kubwiriza ubutumwa, uvuga ati batera ubwoba bari kubwira ibyo bari kubabwira kugira ngo bumvishe ko akabo kasohotse. Agiye umuntu ashobora kuba yarabyitiranyije. Urabona akazi k'ivugabutumwa ni akazi gakorwa n'abantu babiri, n'umuntu ubwe n'umwuka wera. Hari igihe umuntu ashobora kujya mu mbaraga z'umwuka wera akavuga ameze nk'uri kugukanga cyangwa avugira hejuru, hakaba n'undi muntu ushaka kuguhagara ku gakanu kubwe ku giti cye ashaka kukwemeza. Ariko abantu ikibintu kibica ntabwo bareba Kristo uburyo yaje kwigisha ijambo. Nta muntu Kristo yigeze ategeka, nta muntu yigeze. Harimo akantu kamwe, hari diplomasi yakoreshaga ivuga ngo niba byemera mu babatize, niba cyo nta kubabatiza ku gahato. Oya, mugende mwigisha ijambo, mwigisha amahanga yose, abazizera muzabatize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Abazizera. Hari umuvandimwe ejo bundi yavuganye n'umuntu umubwiriza ubutumwa, yamushaka atemera ibintu nk'uko wabyemera, ukumva aramutera ubwoba. Si ubwo ntabwo uzi iki, ntabwo wemera Imana se, ukumva ko ntashaka kumuha liberite, abumvisha ukuri yihitiremo. Haba nakumvisha ko yayobye, bese ibyo byarangiye. Umuntu nyine nawe yarayobye. Erega urabona hari igihe n'umuntu ayobera mu gakiza bikaba bitamurimbuza, ariko yarayobeyemo azi ko agakiza ari intambara. Kabya bintu najyaga numva mu myaka ya kera ngo abantu bajya gufata inkota ngo bakajya kurwanirira ubukristo. Sibyo? Ukajya kurwanirira Imana. Y'Imana iguhaye message ikakubwira ngo genda uvuge gutya, akazi kawe nako kuvuga, ako kwemera nako wumva, hanyuma akemezwa n'umwuka w'Imana. Iyo ushatse rero guhinduka ugakora akazi kawe ugakora nako umwuka w'Imana,
uri kwica ibintu umva ahantu ibintu bipfira. Hanyuma rero ndi kukubwira ngo muri iyi minsi ndagira ngo mbwire ngo ikibazo gihe kiya kimbabaza muri iyi si nuko n'ukuri abantu batazakubona mu gihe bakigushakira mu bantu basa nk'uko bo babishaka. Niba naje nteze amatwi nayapfutse sibyo ngo icyo kiraza gusobanura ko ndi umuhanuzi, uje sutse ngo ntago ari umuhanuzi. Uri kumva abantu barashaka gukebwa ku mubiri. Njye mfite indirimbo nahimbye hari abantu bavuga ngo bamwe bafite agakiza ko mu myenda apana ko mu mitima. Uri kumva bahoza Yesu ku minwa ariko mu rugo iwabo ugezeyo usanga ari abafarisayo. Buri umuntu ushobora kukubwira agakiza kanjye ni madamu n'abana, akugeza kukubwirira ahagaha karagoye kugira ngo ukemere. Ariko reka nkubwize ukuri, abantu nibakurikira Imana bareka abantu. Mu mutima wawe nushaka kumenya Imana gusa ukumva ushaka kuvugana n'Imana, Imana iri mu ijuru yo izakora uburyo yiyaranja igushakira umuntu ukubwira ukuri, sibyo? Kandi Imana nije igucyaha ikabona ufite umutima wo guhinduka, amagambo yo kugucyaha iyashyira ku ruhande ikazana amagambo yo kugukomeza. Uri kumva Imana ibere umubyeyi, sibyo? Iyo uzarebe umumama afata umwana akamukubita akanyafu, yamara kumukubita akanyafu umwana yamara kurira yarira n'iminota ingahe akavuga ati sheri humura, sibyo? Ntuzongere maze. Ariko usanga noneho umuntu ahora avuga ngo karabaye murapfuye, kubera ko nibyo bintu bikora. Abantu bafite ubwoba bw'uko abantu batabemera, bashaka kugira ngo bemeze abantu. Ujya kwigisha ijambo ry'Imana ukavuga ati kugira ngo uriya muntu mve yemeye ngomba kugenda mubwira ibi nibi bimukanga. Ariko icyangombwa ni uko ufite ukuri gusa bakwemera. Erega abantu nibabanze bibuke ese ubundi dukorera iki? Dukorera abantu cyangwa dukorera Imana? Sibyo? Niba ukorera Imana vuga ibyo Imana yakubwiye kuvuga, nurangiza urekera aho ngaho. Ariko nushaka kuvuga ngo murapfuye, niba namuka badapfuye ejo nta kintu uzongera kuvuga, sibyo? Si 2020 turimo nirangira tuzaba tumaze kumenya aho ibintu bigana. Nyuma yaho abantu sinzi uko bizagenda. Kuko impamvu giye wenda shingira nanjye ntabwo mbwiye umuntu nge ntawe mbwira ngo yemere ibyo mvuga ko ari kuri 100%. Ariko niba Imana yarambwiye ngo hazabaho ibihuha, sibyo byinshi, ariko abantu bakwiye kwikomeza ku Mana. Niba hari umuntu nkurikiye utazi Imana ushaka gusobanukirwa Imana, sibyo, nampamagare tuganire ijambo ry'Imana amenye Imana. Ubundi ibintu byerekeranye no kuvuga ngo warapfuye abiharira abagomba gupfa. Ubwo turanasoza umuntu ukeneye Pastor Placide, tuba tugira ngo umuntu niba wakunze ibintu umuntu yigishije, niba wakunze inyigisho z'umuntu, niba wumvisha ari byo utasobanukiwe, ushobora kujya kuri comment aho hasi ukatuha igitekerezo ukamubaza. Ariko turavuga ngo nshaka kuvugana mu buryo buri direct, cyangwa se bitagombye kunjya muri commentaire, cyangwa se bitagombye kunjya kumutumaho Ukwezi TV. Iyo ubitwemereye utanga nimero ya telefone, so ubwo nubitwemerera turahita tunasoza tunagushimira kuba duhaye umwanya. Yego, mbere ko ndasoza nyine ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye kano kanya, kuba corona iriho naho yaba yaravuye ku Mana, urumva, naho yaba ibyo abantu bavuga ari ukuri, igikenewe si ubwoba. Ikenewe niba wowe ubwawe wisobanukiye ukaba wizi ko hari ahantu ibintu bitagenda ubihindure. Kuko naho bitaba uyu munsi, n'ejo bundi Imana ikeneye ko abantu baba abera, sibyo? Kimwe nuko uyu munsi wa none ushobora kuba uyu munsi ufite, ejo ukazira malaria, ejo ukazinda indwara urwaye utazi. Ntabwo igare ry'umuntu ari corona gusa, sibyo? Abantu ntibamenye kumenya yuko iminsi, bamenye ko Dawidi yavuze ngo twigishe kubara iminsi yacu. Abantu bige kubara iminsi yabo, umenye ko uko umunsi wiyongeraho kuyo ufite ibirangira, sibyo? Kandi Imana ishaka abantu bera. Icyambere, abantu iyo bakora ibitunganye baranatunganirana nabo ubwabo, borohereza n'igihugu, sibyo? Abanywi bitabi bakagabanuka, barwana, ingo zisenyuka zikagabanuka, abana bajya mu muhanda bakagabanuka. Gutungana ni ibintu byiza ku buzima bw'umuntu.
ntago ari ngombwa rero ko abantu bagomba kubanza kuguhagarara hejuru ugakanungu bakubwire ngo karabaye wumve yuko uzakizwa muri karabaye nibyoroha wongere wisubire muri bya bindi byawe. Numva ibyo ngibyo abantu bakwiye kubihindura. Hanyuma rero umuntu ushaka kumvugisha kuri telefone yamamagara kuri 078 37 32 33. Ubwo ni ubanzaho 250 imbere ubaye utari mu Rwanda. Hanyuma ibyo niyo nkoresha kuri WhatsApp. Ushobora no kunsanga kuri YouTube channel niyo ngeshyiraho inyigisho ni Pastor Placide nyine ndikaho Pastor Placide. Ushobora gusanga inyigisho zanjye ukamenya noneho ni ibiki umuntu yigisha biri hakurya yo kuba arimo avuga ngo abantu ibyo bavuga gutyo na gutyo. Ubwo aho ngaho niho wasanga inyigisho. No kuri Instagram ni Pastor Placide. Ndumva ari ibyo ngibyo. Turakoze cyane turagushimira. Yego namwe.